inshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, ngavuga nabi abantu bose barankinya, aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ndi jewe, ngo wewe jewe, ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa, ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ntabwo ariko je nakakiriye pe. None icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Kuri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Nanjye mbashimira ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wa Yesu Kristo. Uno munsi umwami wa Yesu Kristo yasubiriye kutugirira ubuntu bwo kutugaburira ijambo rye kugira ngo adufashe kwitegurira ukuza kwe tutazasigara mu isi. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho buduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari kwibagirwa Imana, ukayikura mu bitekerezo byawe, umutima wawe ugahugira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe, ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make, umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi, Satani acaza agafata icyicaro mu mutima we, akuririra kuri bimwe yagize ibigirwamana bye, akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo, tugendera mu bubata bwe akadukoresha ibyangwa n'Imana, kuko niwe se w'ibyaha. Umuntu usinziriye rero utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ko ari ibintu byose bituma tuva ku Mana tukayimura mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamishaho ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wacu Yesu atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze inama ya mbere atugira ko ari kwitondera amategeko ye, ariyo yaya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho ni uko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano twayimana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho iduhugura guhora twiteguye nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera. Bitabaye ibyo ntabwo tuzabona umwami Imana. Mu biganiro byatambutse twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icyo ari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe, kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nandika cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mwasobanukirwa kurusha. Twanaganiriye no ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira, ntibigere batera imbere ngo bahinduke bezwe. Twanaganiriye no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa umwuka wera w'Imana, bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana, hanyuma bakagwa bakabivamo.
haba gukomeza amategeko y'Imana ariko kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose Yesu atugira zikuye mu gice cya mbere c'impanuro, aho Yesu Kristo yatubwiye ati muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nicyo gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri naryo ni ijambo dusanga muri Luka 12 ku murongo wa 35. Igice cya kabiri kigari c'impanuro umwami wacu Yesu Kristo atugira nuko tugomba guhora turi maso. Aratubwira ati mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Igice cya gatatu kigari c'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko dutwarana kuko ijuru yatwaranirwa kandi intwarane bizarigishamo imbaraga. Igice cya kane kigari c'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko tugomba kwirinda uko tugenda tutagenda nk'abatagira ubwenge. Ibi bice uko ari bine twabiganiriye mu buryo burambuye. Mu biganiro bibiri biheruka twatangiye kuganira ku gice cya gatanu c'impanuro Yesu Kristo aduha kugira ngo tutazatungurwa no kuza kwe. Naco ni iki? Umwami wacu Yesu Kristo aratubwira ati mube maso musenge. Iyi mpanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha yanditse muri Luka mu gice cyaho cya 21 ku murongo wa 34 na 35, aho yatubwiye ati mwirinde imitima yanyu ye kuremerwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyi si. Uwo munsi ukazabatungura kuko uzatungura abantu bose bari mu isi umeze nk'umutego. Nuko rero muje mu amaso musenge iminsi yose kugira ngo mubone uko murokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Umwami wacu Yesu Kristo adusaba kwirinda ibiremerera imitima yacu, bikaduhagarika imitima, bikimura Imana mu mitima yacu. Ibyo bikaba byatuma tuba abasinzi bo mu mwuka batagitekereza ku Mana, ahubwo bahora batekereza ku maganya y'isi. Amaganya nayo muri ino minsi arahari kubw'ibyago byo mu minsi y'imperuka. Nicyo gituma tugomba gushakisha uburinzi bw'Imana bwo kudutabara kugira ngo tudahitanwa n'imivo y'ibigeragezo tukava ku Mana. Kandi ubwo burinzi bw'Imana bubonwa n'abasenga uko Imana ishaka. Amasengesho ni atwegereza Imana, none imbaraga z'umwuka wera zikatumanukira, zikatugota, zikaturinda ibyago kandi zikaturinda n'ikibi n'igisa naco. Ni kuri izo mpamvu tugiye kumara ibyumweru bitari bike twiga ku gusenga. Nagira ngo twungurane ibitekerezo ku murimo wo gusenga kuko ari wo murimo ukomeye muri ino si, kandi Mwami Yesu akaba aratubwiye ngo murasenga ntimusubizwe kuko musenga nabi. Birakwiye rero ko tumenya gusenga neza uko bikwiriye kugira ngo uko dusenze dusubizwe. Twavuze ko tugomba kuganira ku murimo wo gusenga twishura ku bibazo 7 bikurikira. Icya mbere, gusenga ni iki? Icya kabiri, umumaro wo gusenga ni uwuhe? Icya gatatu, ni bande Imana ishaka ko bayisenga? Icya kane, inzitizi z'amasengesho ni izihe? Icya gatanu, ni ibiki tugomba gusengera? Icya gatandatu, dusenga dute? Icya karindwi, ubwoko bw'amasengesho ni ubuhe? Mu kiganiro Kanguka 25 twaganiriye mu buryo burambuye ku gusenga icyo ari cyo n'impamvu zo gusenga. Mu biganiro bya 26 na 27 twatangiye kuganira ku kibazo cya gatatu kijanye no kumenya abo Imana ishaka ko bayisenga bari bo. Abo Imana ishaka ko bayisenga hari ibyo bagomba kuba bujuje. Ibyo nabashije gusobanukirwa ni ibi bikurikira, kandi buri wese ashobora wishyurirwa kuri icyo kibazo ibindi bibazo bijanye naco. Igikuru nuko imitima yanyu ikanguka ikabitekerezaho kandi ikigira inama y'ingamba mufata
kugira ngo Imana ishimishwe nuko muyisenga. Ndifuza ko buri wese uje gusenga Imana ko yahubanganya umutima w'Imana igahagurukira kumusubiza. Imana rero yishimira gusengwa n'abejishe, ikishimira gusengwa n'abemeye Yesu Kristo bakamwakira, bakamwizera kandi bakagumana nawe. Imana kandi yishimira gusengwa n'abayubaha bakita ku izina rye. Abandi Imana yishimira ko bayisenga n'abatoni be bari kumwe nayo. Imana kandi yishimira gusengwa n'abatuje. Imana yishimira gusengwa n'abayishima bahora bibuka ibyiza ibakorera. Imana kandi yishimira gusengwa n'abakunda kubabarira abandi. Imana kandi yishimira gusengwa n'abanyakuri, igakunda kandi gusengwa n'abo yemera. Mu biganiro bitandatu biheruka twaganiriye ku myitwarire 7 ya mbere abantu bagomba kuba bafite kugira ngo Imana yishimire gusengwa nabo. Uno munsi turaganira ku mpamvu ya 8 ituma Imana ishimishwa n'amasengesho yacu. Iyo mpamvu nuko tuba twemerwa n'Imana yuko turi abana bayo. Muri ino mpamvu hakubiyemo nuko Imana yishimira gusengwa n'abanyakuri. Twararebye dusanga nta wakwizerwa n'Imana atari umunyakuri. Nico gituma imyitwarire ya 9 tutazayivuga ukwayo ikubiye muri iyi ya 8. Imana rero yishimira gusengwa n'abo yemera ko ari abana be. Ibitekerezo byawe ku Mana n'abandi bantu, imbuto wera, amagambo yawe n'imyitwarire yawe, imibanire yawe n'abandi bantu, imibanire yawe n'Imana nibyo bituma wemerwa cyangwa utemerwa n'Imana nk'umwana wayo. Ese kwemerwa n'Imana ni ukuvuga iki? Cyangwa ni iki yemera muri wewe? Nibaza ko Imana ikurikije uko itureba, uko idutekereza nuko itwumva, yemera ko turi abana bayo cyangwa tutaribo. Buriya umwana w'Imana afite uko atekereza, uko avuga nuko akora, ndetse nuko areba nuko agenda, bitandukanye n'abandi bakira ba Satani. Tugiye kuganira ku biranga abantu Imana yemera ko ari abana bayo, ari nabo bakwiye kuyisenga. Icyambere, abarangwa n'urukundo nibo Imana yemera ko ari abana bayo. Mu ibaruwa rya mbere rya Petero mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 22 na 23, ijambo ry'Imana yaratubwira riti: nuko rero ubwo mwejesheje imitima kumvira ukuri, kugira ngo mubone uko mukunda bene data mutaryarya, mukundane cyane mu mitima, kuko mutabyawe ubwa kabiri n'imbuto ibora, ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora, mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Iri jambo ritugaragariza ko ab'Imana yemera ko ari abana be n'abavutse ubwa kabiri babyawe n'ijambo rye, bakava muri kamere yo kwikunda bakagira kamere y'Imana irangwa n'urukundo. Kandi urukundo tuvuga hano ni urukundo rutari urw'agahemo, urukundo rutari urwo ku munwa gusa, ahubwo urukundo nyakuri ruturuka ku mutima. Kandi urukundo nyakuri rugaragazwa no gutanga hamwe no kwitanga. Imana ni urukundo n'abana bayo n'abafite urukundo. Mu ibaruwa rya mbere rya Yohana mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 7 n'8, ijambo ry'Imana ribitubwira neza riti: bakundwa, dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana. Udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Ko Imana ishimishwa no gusengwa n'abana bayo buzuye urukundo, yabihamije aho Yesu Kristo yabwiye umunyasamariyakazi muri Yohana mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 21 na 24, ko igihe kigeze aho abasenga Imana by'ukuri atari abazarinda kuja mu misozi ariho uno munsi twita mu butayu cyangwa mu masengero, ahubwo n'abasengera mu mwuka no mu kuri.
Imana ni umwuka kandi Imana ni urukundo. Ikindi tugomba kumenya ni uko urukundo ruturuka mu ijambo ry'Imana ryaduhesheje ibitekerezo by'Imana by'urukundo, nk'uko twari twabivuze yuko twabyawe n'ijambo ry'Imana ritabora. Rero abasenga Imana by'ukuri n'abasengana urukundo kandi bagasengera mu ijambo ry'Imana ariko kuri. Tuzabona umwanya wo kuganira neza kuri kino gitekerezo mu biganiro bizakurikira. Icya kabiri, abubaha Imana n'abakora ibyo gukiranuka n'Imana yemera ko ari abana be. Mu byakozwe n'intumwa mu gice cya 10 tubona uburyo umutware w'ingabo yitwa Koronariyo yemewe n'Imana. Imana ikumva amasengesho ye, Imana ikamwishimira kandi yari umunyamahanga atari umuyuda. Uwo mugabo ngo yari umuntu yubahaga Imana we nabo mu rugo rwe rwose, bakagira n'ubuntu bwinshi kandi bakakunda gusenga. Noneho Imana izakohereza marayika we kwa Koronariyo, aramubwira ati, gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byarazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. None tuma abantu i Yopa utumire umuntu witwa Simoni wahimbwe Petero. Uyu Petero yari intumwa ya Yesu Kristo. Petero yaraje kwa Koronariyo amubwira ibyo marayika yari yamubwiye. Akibyumva Petero aterura amagambo aravuga ati, nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Petero arangije kuvuga ayo magambo atangira guhamya Yesu Kristo wabambwe ku musaraba kubw'ibyaha by'abari mu isi yose. Abari aho bose bumva ayo magambo barihanye, noneho umwuka w'Imana arabamanukira. Abari kumwe na Petero bose baratangaye kuko umwuka wera uhawe abanyamahanga. Icyo twamenya hano nuko umwuka wera w'Imana uhabwa abana b'Imana gusa, nta bana ba Satani bahabwa umwuka wera. Umwami Yesu yarabitubwiye muri Yohana 14 ku murongo wa 15 na 16, umwuka wera uhabwa abamukunda kandi ngo abamukunda nabubahiriza amategeko ye. Mu yandi magambo, nabubaha Imana nibo bana b'Imana. Arangije yongeraho ko abisi badashobora kumuhabwa. Abisi n'abanyabyaha, abisi n'abana ba Satani. Imana rero ibi bitwereka ko itarobanura ku butoni. Ntabwo iturobanura ikurikije aho duturuka, uko dusa nuko turesha. Imana yemera abayubaha. Kandi turabizi nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira mu Migani mu gice cya 18 ku murongo wa 13 ko abubaha Imana ko arabava mu bibi n'abava mu byaha kubwo kwanga icyaha n'igisa naco, noneho bagahinduka bera n'abaziranenge, barangiza bagakora imirimo yo gukiranuka, ariyo mirimo y'urukundo. Ibi turabisanga mu ibaruwa rya mbere rya Yohana mu gice cya 3 ku murongo wa 10. Aho ijambo ry'Imana tubwira ngo icyo nicyo kimenyekanisha abana b'Imana n'abana ba Satani. Umuntu wese udakiranuka cyangwa udakunda mwene se si uw'Imana. Aha tubona rero ko gukiranuka ko ari ukugira urukundo. Iyo dufite urukundo rero turugaragarisha imirimo myiza, ariyo mirimo yo gukiranuka. Abandi ba gatatu Imana yemera ko ari abana bayo n'abavuga ibye bitunganye nk'uko biri. Imana yemera abantu bayihamya bakayivuga uko bayibonye, bagahamya imirimo ikomeye yakoze. Abo bantu nibo basubiza izina ry'Imana agateka rikwiye, kuko Satani yari yarangirije izina ry'Imana yacu ayita umubeshi igihe yacumuza Adamu na Eva. Nicyo gituma igihe Yesu Kristo yatwigisha gusenga, mu magambo yavuze agomba guhora ari mu isengesho ryacu, yatubwiye ngo tuzaje tuvuga ngo, Dawe wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Birakwiye ko twubaha izina ry'Imana kandi tukaryubahisha, kuko abatameze gutyo ntacyo bafite kuvuga imbere y'Imana. None abubaha Imana, none abatubaha Imana baja kuvugira imbere ye ngo izina ryawe ryubahwe, kandi bo ubwabo batayubaha, urumva Imana yabyakira ite?
birakwiye rero ko twebwe abana b'Imana ko duhamya ukuri kwe, tukavuga Imana uko iri kandi n'ijambo ryayo tukarivuga uko riri, ntiturigoreke kandi ntitukaryongereho cyangwa ngo turigabanye. Mu bigaragaza ko twubaha Imana, kuvugisha ukuri nabyo birimo, kandi nyene amagambo menshi Imana yavuze agaragaza ko abanyakuri ko ari bo Imana yemera. Umwami Yesu yavuze muri Matayo mu gice ca 10 ku murongo wa 32 ko uzamuhamiriza imbere y'abantu ko nawe azamuhamiriza imbere ya se n'abamarayika ko ari uwe, ariko utazamuhamiriza imbere y'abantu nawe ntabwo azamuhamiriza, azamwihakana, azavuga ko atamuzi. None se umuntu utazwi na Yesu Kristo yavuga iki imbere y'Imana ngo arasenga? Imana yatugaragarije neza ko abo yemera ko bamusenga ko arabavugisha ukuri bakavuga ibye uko biri batabigoretse. Muri Yobu mu gice ca 42 ku murongo wa 7 n'8, aho yabwiye abitwa ngo bari inshuti za Yobu, barimo umugabo yitwa Elifazi w'umutemani. Uwo mugabo Imana yaramubwiye iti, uburakari bwanjye burakubyukiye wewe na bagenzi bawe babiri, kuko mutavuze ibyanjye bitunganye nk'uko umugaragu wanjye Yobu yabigenje. Nuko rero mwishakire ibitambo, mwitambire igitambo cyoswa, kandi umugaragu wanjye Yobu azabasabire, kuko ari we nemera, kugira ngo ntabagenza nk'uko ubupfu bwanyu buri, kuko mutavuze ibyanjye bitunganye nk'uko umugaragu wanjye Yobu yabigenjeje. Imana yanze ko bari abantu bayibesheye bagira icyo bavugira imbere ye. Abwira Yobu w'umunyakuri kuba ari wabasabira imbabazi. N'ubu hari abantu Imana yatoranirije gusengera abandi, nibo bitwa abinginzi. Ariko ntimukabe abinginzi kubwo kubyihangamo mwebwe ubwanyu, cyangwa kubwo kubishigwamo n'abantu nkamwe, ahubwo mubikore ari Imana yabibahamagariye kubikora. Nico gituma hari abantu basengera abandi bagasubizwa, hakaba n'abandi basenga n'umwaka ugashira n'undi ukaza Imana ikicecekera. Rero nyimba dushaka ko Imana yakira amasengesho yacu, tube abanyakuri. Abakana Imana yemera ko ari abana bayo n'abanesha. Imana iza kwita Yakobo irindi zina ari ryo Israeli, ngo yari yakiranye n'Imana arayinesha, yanga kuyirekura itaramuha umugisha. Izi nkuru muzisomere mu Itangiriro mu gice cyaho cya 32 kuva mu murongo wa 23 kugeza kwa 33. Muzisomere rero kugira ngo mubashe kubyumva neza. Kandi ubwo Yakobo yakiranaga n'Imana, yari amaze kunesha mukuru we Esawu amutwara umugisha. Nicyo gituma Imana yamubwiye iti, ntucitwa Yakobo ngwisi Israeli, kuko wakiranye n'Imana n'abantu ukanesha. Natwe ubuzima bwacu bugizwe no guhora dukirana n'Imana n'abantu. Uno munsi ntabwo duhana amangumu n'Imana, ahubwo Imana idukiranisha ibigeragezo, ikareba uko tubyitwaramo. Iyo unyuze mu kigeragezo wemye ukomeye, ntiwemere umutima wawe uhungabana no gutakaza amahoro n'urukundo ukunda Imana, ukikomereza ku Mana, ugakomeza kwizera kwawe, ntiwiganyire, uba wanesheje. Imana nayo iravuga iti, twakiranye uranesha, bravo, nawe nguhaye izina rya Israeli. Buriya hari abantu Imana ije yita Israeli kuko bitwaye kigabo. Buriya twafatira urugero kuri Yobu. Buriya Yobu yabaye intwari, yakiranye n'Imana aranesha. Amaze gutakaza byose n'ubuzima bwe bumaze kumuvaho, yabwiye Imana ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntaco nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka ni ubintwaye. Izina ry'Uwiteka rishimwe. Iri jambo turisanga muri Yobu mu gice cyaho ca mbere ku murongo wa 21. Hari abandi bari guheraho bava ku Mana, bagatangira kuyituka n'ukumva ko Imana ibanga, bakagwa mu mutego bakanga Imana. Kuko buri Imana yashaka kureba nimba koko Yobu ayikunda urukundo nyakuri rudashingiye ku byo yari yaramuhaye,
isanga Yobu yari afitiye Imana urukundo nk'urw'umwana agirira umubyeyi we. Naho gukirana n'abantu ukabanesha si uko mu kubitana ibipfunsi. Oya, icyo Imana ishaka kuvuga hano ni uko abanzi bawe bakugambanira bakakugirira nabi, wewe ukabagirira neza, bakagutuka bakakwararaza ukicecekera, bakakwendereza ukirinda kurakara ukifata, bakakugambanira ukabahunga ntushakishe guhangana nabo no kwihora, ndetse n'abahora bagukwena bashaka kukuvana mu gakiza ukabihorera, ugashishikara inzira yawe watangiye utareba ku bantu ahubwo ukisunga Imana n'ijambo ryayo. Yobu yakiranye n'abantu arabanesha, bashatse kumukura ku Mana umvisha ko ari karazira ibyaha bye, ko ari bihano Imana yamuhaye. Umugore we nawe aramubwira ngo igisigaye nuko atuka Imana kipfira. Icyo yishuye ni iki? Mbese twahabwa ibyiza mu kuboko kw'Imana tukanga guhabwa ibibi? Muri ibyo byose ntaca Yobu yacumurishije ururimi rwe. Iri ni ijambo dusanga muri Yobu mu gice cyaho cya 2 ku murongo w'10. Urundi rugero twatanga n'urwa Yosefu. Yosefu yanesheje umugore wa Farawo, yashatse kumukoresha icyaha cy'ubusambanyi kandi yari nabuja aramuhakanira. Yemeye gufungirwa ubusa, ari nabuja mubesheye ngo yashatse kumufata ku ngufu. Ntiyigeze avuga uko byagenze, yaricecekeye. Imana yo mu ijuru niyo yonyene yamuburaniye, ibonye uburyo yarenganye akihangana. Izo nkuru muzisomere mu Itangiriro mu gice cyaho cya 39. Aba gatanu Imana yemera ko ari abana bayo n'abatava ku ijambo bavuga. Imana ni ukuri kandi Imana ni nyakuri. Nicyo gituma Imana idakorana n'ababeshi. Imana idusaba kuba abantu bahagarara ku ijambo bavuze, abantu basoza amasezerano batanze. Imana ntabwo yemera gusengwa n'abantu b'indimi ebyiri n'imitima ibiri, abantu bahindagurika batagira ifatiro. Abo bantu Imana ntabwo ije bishimira, nta nubwo ije bizera, kuko bahora mu binyoma. No mu gusenga basengera mu binyoma. Buriya mu masengesho niho umuntu agiriranira amasezerano n'Imana, niho umuntu afatira ingamba z'ibyo agiye gukorera Imana n'uburyo agiye kwitwara imbere y'Imana. Abantu rero b'abanyabinyoma barasezeranya Imana ibintu, basohoka bagakora ibindi. Ndanyuzwe kuko mufite ndamahoro, ndashima cyane ko yambonye akashyigikira. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. None murumva Imana yakomeza gusabana n'abantu nk'abo gute, bavuga kandi bagakora ibinyuranije n'ibyo bavuze n'ibyo batekereza? Imana ntabwo yishimira indyarya, yishimira abanyakuri. Nicyo gituma mu minsi ishize yampaye ubutumwa butubwira buti gana iyo mugomba kugana. Ni kuvuga ngo erekeza aho ugomba kwerekeza, ahandi uhareke. Ijambo ry'Imana mu Migani mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 25 riratubwira neza riti: boneza amaso imbere yawe ugumye uhatumbire, tunganya inzira y'ibirenge byawe kandi imigendere yawe yose ikomezwe. Ntuhindukirire iburyo cyangwa ibumoso, ukure ikirenge cyawe mu bibi. Mu rugendo rwawe rero shikama ugendere mu kuri, uje usa n'ibyo uvuga, uje ukora ibyo uvuga, ntukishushanye. Kandi rero kugendera mu kuri no kugendera mu ijambo ry'Imana, ukemera rikakuyobora, ntuyoborwe n'ibihe cyangwa ngo uyoborwe n'ibigeragezo cyangwa ngo uyoborwe n'ibindi bintu cyangwa abandi bantu. Ijambo ry'Imana muri Zaburi mu gice cyaho 145 ku
ku murongo wa 18 yatubwira ati Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Azasoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi buriya kubesha Imana cyangwa kuyibeshera n'agasuzuguro gakabije twirinde. Imana iradugura mu mubwiriza mu gice cya 5 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 6 ngo tuba abagabo nyabagabo muri aya magambo: ntukihutire kubumbura akanwa kawe, kandi ntugakundire umutima wawe kugira ishyushyu ryo kugira icyo uvugira imbere y'Imana, kuko Imana iri mu ijuru ukaba uri mu isi. Nuko amagambo yawe aje aba make, kuko ijwi ry'umupfapfa rimenyekanishwa n'amagambo menshi. Nuhigira Imana umuhigo uje uwihigura, kuko itanezerererwa abapfapfa. Uje uhigura ibyo wahigiye. Guhiga ntuhigure birutwa no kudahiga. Mu magambo make rero nta kindi Imana dushakaho, nuko buri wese yahagara ku ijambo ryose avuga, ntaje avuga nk'utagira umutima. Ibintu byose umuntu avuga aba bikuye ku mutima. Yagombye rero kugenzura ubwa mbere uburyo azabishyira mu bikorwa. N'umugani w'Ikinyarwanda uravuga ngo umugabo yihindukiza mu kirago, ntabwo yihindukiza mu ijambo. Buriya umugabo yihindukiza mu ijambo ntaba akiri umugabo, ahubwo bamwita ikirwari. Nibo Yesu Kristo yise imbwa zizaba mu bazaba bari hanze y'ijuru. Iri naryo ni ijambo riri mu Byahishuwe mu gice cyaho cya 22 ku murongo wa 15. Nakwanzura kino gice mbabwira ijambo umwami Yesu Kristo yatubwiye muri Matayo mu gice cyaho cya 12 ku murongo wa 36 ati: kandi ndababwira yuko ijambo ryose ry'imfabusa abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'amateka. Amagambo yawe niyo azagutsindishiriza, kandi amagambo yawe niyo azagutsindisha. Imana idupimira ku byo tuvuga nimba bijanye n'ingiro. Ntitukabe rero nk'abantu bahakura inzuki kandi batazegeka, bagashaka gukama inka bataragira. Twari tukiriho rero tuganira ku mpamvu zituma dusenga Imana ikabyishimira igahagurukira kudusubiza. Uno munsi twavuze ko Imana ikunda gusengwa n'abo yemera ko ari abana bayo. Abo yemera twavuze ko ari abarangwa n'urukundo, abubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka, abavuga ibyo bitunganye nk'uko biri, abanesha n'abatava ku ijambo. Abo nibo Imana yemera ko ari abana bayo, noneho ikanezerezwa no gusabana nabo. Imbere yo kurangiza, reka mbagezeho ubutumwa Imana yampaye kubagezaho. Umutwe w'ubutumwa n'uyu: musenge kandi mugume mu ijambo ryanjye, isaha y'impanda irageze. Imana ituvugishije muri amagambo iti: ndi Imana ya Isaka na Aburahamu, sinigeze mpinduka kandi sinzigera mpinduka. Ubu butumwa bugenewe ubwoko bwanjye. Igihe cy'impanda kirageze. Ni igihe cyo kunshakana umwete, ni igihe cyo kungira uwa mbere, kuko umugabo cyangwa umugore hamwe n'abana, imigambi hamwe n'inshuti mufite sije wabibahaye. None ni gute biza imbere y'Imana yabiduhaye? Iki ni kibazo nibaza kandi nanjye ndiko ndababaza. Mwicishe bugufi muri byose, kandi ntimwibagirwe kwitekego rya mbere
ko ari ukunkunda n'umutima wanyu wose n'ubwenge bwanyu bwose, kandi kunkunda mukandutisha byose na bose bigaragazwa n'umwanya mumpa. Murashaka gutera imbere gute ata mwanya mumara imbere yanjye? Nimunsenge mumpimbaze kandi mungarukire. Imitima yanyu iri kure, yatwawe n'ibibateye ubwoba, yatwawe n'irari ribabamo, yatwawe n'icyubahiro cyanyu muri kwishakira. Bari hehe abiheba bakitanga? Mwibagirwe nzabibuka. Ntimukikunde mu ngamba mufata, mujye muhitamo ubushake bwanjye. Ni iki nakora kandi? Icyakora ibyo bisaba ko muzi kandi ndi mu ijambo ryanjye, kandi abazaguma mu ijambo ryanjye nzabana nabo. None se mwibaza ko mwatura mu ijambo ryanjye gute? Mukurisoma kandi mukaryibwira amanywa n'ijoro. Ijambo rizahoraho iteka ryose, kandi niryo ribamenyesha ubwiza bwanjye. Mu gusenga, mu kwiyiriza ubusa, mufate urugero kuri Mose, Daniyeli, Nehemiya ndetse n'umwami wanyu Yesu Kristo, mu gushyira mu bikorwa ibyo Bibiliya ibasaba gukora. Muzatura kandi mu ijambo ryanjye, mu kwiyiriza ubusa ndetse no mu gushyira mu ngiro ibyo Bibiliya ibategeka. Umwami wacu Yesu Kristo aduhamagariye gusoma ano magambo ari muri Bibiliya ngo tuyasome twitonze, kugira ngo dukomeze dusobanukirwe na buno butumwa. Musome Yohana igice cy'umunani kuva ku murongo wa 30 kugeza ku wa 32. Musome Matayo igice cya 6, icya 7 n'icya 8. Musome ibaruwa rya mbere ryanditswe na Petero igice cyose cya 3. Mwongere musome muri Luka igice cya 22 kuva ku murongo wa 40 kugeza ku wa 46. Imana rero ikomeze ibamugisha kandi ikomeze ibagire neza kubwo gukomeza gutega amatwi buno butumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo. Telefone zanje ni 0788 517454, 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com, christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abifuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera, ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abifuza gushishikara nabo kuzitega amatwi, mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet, yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone, ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abifuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora hano Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari cy'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farmasi yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo Pandori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye
uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le Salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bagafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twipfuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, icy'igifaransa nacyo kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Gezi Babuloni tukarira twibutse iwacu, imitima yacu yari yuzuye agahinda, kuko nta mutabazi twari dufite. Turapfukama dutakira Uwiteka, aratwibuka adukiza amaboko y'abatujyanye w'iminyago, aradutabura tugera i Siyoni kubw'ubuntu bwe. Twasaga n'abarota ko dutashe, amarira atemba kubera ibyishimo, indirimbo nshya zuzuye ibitabo byacu, ubwo twitegeraga ya migabane. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tujye gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso Yesu ko yadutahuye. Amahanga yose abonye iyo mirimo, baratangara bubaha Uwiteka. Igitinyiro n'igikundiro
ibiro by'Uwiteka Imana bigotabaga muri Yerusalemu. Kibabaje nuko benshi bibagiwe, imitima yabo iradamarara. Birengagije za ndahiro barahiye ubwo bari mw'ishamba ry'ikibira. Ndamanura inanga nicare ndirimbe, mpamagara abanjye barema agatima. Jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka, waduhaye amazi tunyotewe. Jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka Imana, waduhaye amazi tunyotewe. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tugiye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tugiye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tugiye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tugiye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Inshuti muvandimwe, ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze, ubuze amahoro abantu bose, mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi, abantu bose barantinya. Aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje. Nguze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza, kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutware ntabwo araguwe neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ndi jewe, ngo wewe jewe, ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa, ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi, bahuriye he? Mfata nimero ze, arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe?